kamo ni mwenye guhamosa I am rebaketea I am a water blow everything you need boo I give you sana I'll be there for you for you numvise DC kuli kunchak SMS nyinshi kufite ubushyu nanye nditayari reka nze dutwike mfite diru nyinshi reka nze mbisoze mbangire toke nitezamo mbisoze nanga isomo ryarisa na bana bagasara karasinga padi turyoshye iyi pari snake as over eyes muri saa bit melodi uyishakamo ni mwenye guhamosa I am rebaketea I am a water blow everything you need boo I give it sana, I'll be there for you, for you. Ndaje ngusure nabonye message kuri phone ijuru ndakugenderera inguni z'inzu zose ndazicakaza imfura ndayigusha imigezi iratemba ufite fimbo ufite token ufite ikinyafu ijuru ndagucapa bambo pe shaka bambo ndagucapa fimbo melody uyishaka mo ni mwenye guhamosa I am rebaketea I am a water blow everything you need boo I give you sana I'll be there for you for you. Amanye katonda yansumurura ndi koma imvuta abogira bogere abantu bagatonda mbagara nyokira kifaya sineke ayizi kwine neri Ndi uyishakamo ni mwenye guhamosa I am rebaketea I am a water blow everything you need boo I give you sana I'll be there for you for you. Arizempo nakuranzura naniranye koko waturutse nduba n'amaguru ugera ikigaruje kumiga twarasezeranye twabyaranye abana bane mu bana bane uwumfashijemo ni uwuhe ntukwirwa wirukanka gusa nta mumaro ya uranzurana niye ubusa amazina y'abana noneho urayibukara hari uwo wise Rudomoro hari uwo wise ngo niba rifata isuka uwo wise ngo niba ngari mu kagatare uwo wise ngo ubundi ayo mazina yose ubu yibuka noneho si ukunca inyuma ubundi ubona kunca inyuma basera unca inyuma ubureba ukabona abagore ujya kureba banyara kundusha cyangwa ubona bafite imishino baciye imyeyo sera uranzurananiranye egizempo uzasubire ndrobo waje ku modoka y'ibishingwe ntugeze uza no ku gikamyo egizempo rero twumvikane ugomba kuba mu iposho ry'abana dore igihe umaze utamo iposho ni kinini turumvikane ubundi unsigire iposho ubone gukomeza izawe wayisubire ndrobo wasubire hehe
ariko icyo mfa nuko mipasha ry'abana dore giye gishize ni kinini bitungira nange narushye turumvikana ntago ncika tayamaye ni posho ry'abana ubundi ugakomeza izawe butayamaye urumva uraguma inaha ewana nawe ubuzima bugakaranga nkuko nanjye bwankaranze mukamu wambwiye amagambo menshi menshi cyane ayo magambo nayumva pe none se kamubwire reka nkubwire ubu siruguma mu rugo gusa sinabifite kimo ikiraka cyo kujyana ku modoka nubwo bendera y'amakara ariko yaduhahiraga ubu se nurabona yanyura hehe none urambwira ngo ufate isuka na mukamana ngo nabandi n'abarudomo aba bose nabona abana gusa none isura yo mbigenze ye simba tunga gusa ntabwo nkwanga urumva ariko banzu nyime ko nakwanga be naje n'amaguru urumva ngende ibirometro n'ibirometro nanye ndabatunga kandi niguma mu rugo none isura yo mbigenze gusa ikamwereke gusa simba ari posho mu kunyaka gusa ikikwereka yuko ntakubeshya wowe tegereza muri weekend nzayibo urumva maze yuko nakwanga gusa ninde wakundusha urarwo nkwanga hoya ku munsi sarye nkwana kabizo Nasi ubwana nkwara kabizo uru abana barankwanga reka njye nabwo nkwanga rwose reka ngiye ko mbatunga muri guma mu rugo ntibabaho none se njye ubyo ngo ubatunga nange twafatanyije ubu iki twafatanyije kuba imishike ya rubanda njyamo ubuhara njye kukuguraga kanzu urumva nagakweto urumva uzajye wambara byo ndabyemera rudomo nime mugurira isobete urumva maze urebe ko ibintu bari kera tuba tujya gusenga buri weekend mu mashengesho maze urebe ariko ubwo ntabwo uzongera gusubira mu bagore ujyamo oya nubwo nzabasubira nubwo ntabwo nabajyaga mana bajyaga mugiye kubasengera kubabwiriza ku nyine bazagomba kugwa mu rugo urumva ibyo byose nyine nkabikora ariko nyuma y'ibi byose urumva tugiye no kuzadusengera abafite ukajya inyagasambu ugiye kubasengera ntabwo nigeze ndenga inyagasambu abanyamasengesho bikigenda basiye nuko ntabwo nagarukiye rwamagara nuko ubwo ntabuza abandi ubyaza abandi bane bishoboka ko wabyaye nuko muri bose nta wabyaye ubwo subya ngo ndakubwira uzabyimenye gusa uwe humura urumva wendega amatwago mubwire we muri weekend agakweto nagakanzu ibyo byose bizagiza urumva ariko barudomo bari ya rero ariko naho bashari bamaze kukunanira ndabeshyo harabumfasha ndabyimenye gusa ariko ndaje ko nababyaye ariko nino mumaje kuba keza cyane kurenzaho nukuri ko imana muri no mutse sinza ariko shiriye umusitari nca nyuma hano yo ni zuba ryinshi ry'imishike ya rubanda ariko bari abana twabyara uzabanga kandi uzabakundisha ishuri urumva be ndore muri no mutse rwose ndore no guhiga n'amaguru agahiga n'umutwe ugahiga nawe ubimenye kwirwa wurukanka kwawe ngo uragenda ngo urimo urasenga usenga reka mubwize ukuri kabwa ko utadusenga ikintu kigaye ngamisha gusa ni fone urumva ntirambika hasi uzagisengera rubanda uze tugigire hano mu rugo igisigaye ni ugufatana nyuma y'ibyo byose urumva tuzongera gupfa barudomo rwo ngiye kubatsa nawe nkwatse buri kimwe cyose ku murongo ubwo ni ukuvuga ngo imishike ya rubanda ngiye kuyigabanya ndakubwiza uko akakarenge kawe aka ngaka urumva nta kintu uzongera kumera byose nzaga isuka ndaje nyigurishe ibibazo nta kibazo urumva nushaka kwitangira n'ubuntu gusa ku bijyanye ibyo niko tuba ariko sinanda gahombo wasigaye imisoro ngo imwe ndebe ko nawe wamagana najya gusumbukura n'ikirango barudomo rubabeshweho n'iki dore ikijumba cye kiri mu nzu cyashize igishyimbo baduhaye muri guma mu rugo cyashize urukoma baduhaye rwashize turunyweraho na sukari icyo gihumbi wakinsigiye yewe tata we reba amasafuriya yose yabaye imbyiro kubera iki kubera kubura amakara yo gushyira ntabwo uri kubibona ahita aretse hariya n'amagambo menshi none ibyo byose wenda azaga kibure kandi ntazabaho neza urumva nta n'umugore we ukiri aho usigira kuruta usibye umva bose uzabaye kwandikwa nabo mu cyaro reka mubwire amandusha ubwiza surango usiga uri inzobe none nyuma y'ibyo byose ugiye kubica ibara rimwe ntavuze urumva kube uri usiga uri mwese nyuma y'ibyo byose ugiye kuba ibara rimwe ntavuze naho ubundi rero kubijyanye n'ibyo byose uwiturize ndabizi bazagutesha umutwe kubyara ndi kubimera kuba ku rugo birarushya ariko ukumva ko nakora bigaterwa n'abagabo b'iki gihe ariko njye ntabwo ndabukigenje ndi uwa kera ukirwa werukanka uzajya uva kubasengera uze tugigire ibyorere byose ibi byose ni impamvu twijyanire mu mishike ya rubanda nyumva neza yenahereye kera n'ubundi niruka niruka ariko gusa ibyo niruka mu disi ntabwo ntabihombo bitera bitera inyungu mu minsi iri imbere wowe uraza urebe urajya wicara ku ntebe uvuga ijambo ryijyane nabyemere ntabwo nkwanga kuzajya imana ariko rumeze neza nta kibazo nabundi kuba ari ba rudomo robo ishuri rwose ndakeka rudomo wenda kurangiza yenda kurangiza fata isuka nawe rwose umushinga amejeje neza sibyo ntabundi kuri ibyo byose rero ihangane epfo nta kibazo